twongeye kubasuhuza ndetse no kubifuriza kugubwa neza aho mudukurikira muherereye hose mu mpanenye z'igihugu zigiye zitandukanye hirya no hino abari mu majyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengera bwayo ndetse n'umujyi wa Kigali turabasuhuje cyane mwese muri abagaciro kenshi cyane kandi muri abo kubaho abadukurikira muri hanze y'u Rwanda turabasuhuje cyane nta makuru y'imikino tugiye kwinjiranamo ndetse tukarebira hamwe na makuru agezweho muri ekipe ya Rayon Sport ekipe ya Rayon Sport mw'abantu mwe iyo tugeze ku ngingo y'amafaranga biba byakomeye cyane kuko kugira ngo ekipe ibe ikomeye kandi ibe yahatana ize mu ma ekipe akomeye uko ibifite ubushobozi bw'amafaranga So, niyo mpamvu umwanya nk'uyu nguyu nta byinshi byo kuryongora dufite mu yandi ma ekipe cyangwa se ngo tunyure iruhande ngo tubabwire ngo muri APR ngo bimeze bitya ngo muri Kiyovu ngo bimeze bitya ngo tube twatindamo ngo muri Musanze ngo bimeze bitya. Umwanya tugiye guharira Rayon Sport. Mwabantu mwe ekipe ya Rayon Sport narababwiye nti muriho kuyishinja kudatwara ibikombe ariko utari gutwara igikombe ubu bizamugora. Bizamugora izo za Kiyovu zitatwaye igikombe Rayon Sport ikiri kwiyubaka izo za Police zitatwaye igikombe Rayon Sport iri kwiyubaka iyo APR ibikombe yatwaye iri kubitwara ubu ndaje nkubwira mikuviri muzindi muzingo impamvu y'izi ngingo nkuzaniye tugiye kurebera hamwe So, rero kubana natwe ntacyorohejwe nkabyo nuko kanda subscribe ubundi ukajya wibanira natwe mu nkuru ndetse n'ibiganiro Makuru y'imikino tugutegurira tukakugezaho umunsi ku wundi. Kandi nawe ushaka kujya muri groupe ya Verite TV ya WhatsApp ndetse na Rayon Sport, uratwandikira kuri nimero yacu ya WhatsApp 0979 27 85 8. Duhita tuguhereza link ugahita ujoininga iyo groupe. So, ibyo muri Rayon Sport rero ngo bimeze bite? Rayon Sport sezo ya 2024 batangiye kuyitegura guhera nona. Ese uribaza ngo batangiye kuyitegura gute ndiho ndabikubwira ngutya ntabwo urasobanukirwa neza muracyari mu rujijo reka nze mbikuvira muzindi muzingo amwe mu makompani akomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda ngo yiteguye gushora imari muri ekipe ya Rayon Sport reka nze byose mbikuvira muzindi muzingo mwakomeje kugenda mu byumva kubitangaza makuru bimwe n'imwe bigiye bitandukanye Ariko by'umwihariko hano kuri Verite TV tuvuga ndetse tukanatinda ku makuru yo muri Rayon Sport twabanje kwitonda kugira ngo tubanze tubaza amakuru neza tutazano ngo dusupekitere tubabwire ibinyoma tubabwire ibidahari iyo duhora tubibabwira nabo tuzano ngo dusupekitere tuvuge ibidahari igihe nta makuru ahari ntazaba hari rwose ariko igihe ahari tugomba kuyazana niyo mpamvu umwanya nk'umwunzanye amakuru ameze gutya ubyandika ahantu uzabimbaze sezo 2024 igiye gutangira ibintu ngiye kukubwira ntabwo wigaze ubyumva handi hari ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa kabiri mu masaha y'isaha 8 nibwo atangiye gucicikana amakuru agiye atandukanye ko Rayon Sport yaba igiye guhabwa amafaranga angana na miliyoni 600 na sosiyete y'ubwikorezi ya mbere mu Rwanda ndetse nakomeye cyane hano muri Afrika iyo nta yindi ni Rwandea gusa twe kuri Verite TV mu nkuru zacu zabanje amakuru twe tumaze gukura indani muri Rayon Sport yuko uruganda rwa Skol ibyo twarabivuze inkuru twavuze ndajya nkubwira ko twayivuze ibuka ko dushura kuba twarayikoze tariki ya 15 z'ukwezi kwa kabiri hari ku munsi wo kuwa gatatu I think nimba nibuka neza niho twayikoze tubabwira ko uruganda rwa Skol rugiye gukuba kabira amafaranga rwashyiraga muri Rayon Sport akava kuri miliyoni 300 akagira kuri miliyoni 600 ku mwaka tubabwira ko hari andi makompani amwe n'amwe ashobora kuza muri Rayon Sport ntitwayavuga amazina kuko nta makuru twari twizeye dufite twari dufite nyine Uko njye nkomeza kugenda mbona amakuru yizewe ndaza kugenda nyarekura gake gake kuri inshuro mbazaniye sosiyete yitwa Rwandea ibyayo bimeze bite ndaje mbikuvira muzindi muzingo nyuma yuko mvuye ku bya Skol Skol yatangiye hereza Rayon Sport o miliyoni hagati y'ijana na 1,200,000 zirazamuka ziba 300 kuri iyi inshuro sosiyete ya 2023-2024 miliyoni ngo ziraza kuba 600 sibyo gusa ngo Skol ngiraza gukorera Rayon Sport kuko na Rayon Sport Women Football Club irajya mu biganza bya Skol
payroll y'abakinyi ba Rayon Sports irajya mu biganza bya Skol. Rayon Sports y'ingimbi y'abato irajya mu biganza bya Skol ndetse n'abana bari muri Rayon Sports y'ingimbi cyangwa se nyine Rayon Sports y'abato. Bakenera money extraction cyangwa se nyine amafaranga yo gukemura utubazo tumwe na tumwe baba bafite ndetse n'abarihirwa ngibyo Skol izabikemura. Ariko iki kintu nzakomeza kugenda ngisubiramo. Skol ikabikora kuri ekonsiyo imwe. Niyambuye ishusho yo gusoma inkuru cyangwa se yo kuvuga inkuru nje nkuganira turiho turaganira Rayon Sports. Turiho turaganira Rayon Sports. Ibintu byiza bigiye kuyibaho mu myaka iri imbere. Mu myaka iri imbere. Ekipe Rayon Sports ifite ubushobozi bwo kugura umukinnyi wa miliyoni 200. 200 z'amafaranga y'u Rwanda. Ibi byose nakubyiye kuri ya kondisi imwe yuko wa Yesu azakomeza kuyobora Rayon Sports. Niho Skol izakora ibyo byose namaze kugenda nkubwira. Bitari ibyo wa Yesu yamanika akavuga ati ntabwo nzayobora Rayon Sports indi manda. Na Skol izahita ibivamo. Wa Yesu Jean Fidèle ni umwe mu bayobozi borohereje uruganda rwa Skol kuba bakorana. Ndetse ngo umwe mu bayobozi usi kuganira n'amakampani bakaba bakorana ari rayo mpamvu ubona ko Rayon Sports muri iyi minsi ikintu kigendanye n'umushahara na prime ndetse namwe mu madeni yasanze muri ekipe Rayon Sports yagiye yishyurwa kandi neza cyane. Icyo bamushinja ni ukudatwara ibikombe gusa ari harubaka ikintu gikomeye cyane. Natekereza ko nagira indi manda y'imyaka ine muri ekipe ya Rayon Sports azaba ari manda izamuryohera cyane. Ibi byo kuvuga ngo Rayon Sports ngo APR Football Club igiye kumara imyaka imitanu itwara igikombe cya shampiyona yikurikiranya. Ni ibikore ngo kuko na Rayon Sports igiye kuza ibikore ibishimangire. Ngiye kugura amazina akomeye cyane. Reka twinjire ku bya Rwanda. Ndatekereza ko ari nayo nkuru iremereye cyane dufite muri iyi nkuru. Mu minsi yasize nibwo umujyi wa Kigali watangaje kugiye kongerera ubushobozi ama ekipe ane ya mbere ariyo APR Police, ekipe ya Kiyovu Sport ndetse na Rayon Sport. Ekipe ya Kiyovu Sport ngo hakajyamo kampani imwe yitumanaho ikayihereza miliyoni 500 zisanga izo umujyi wa Kigali wayiherezaga zikaba kuko umujyi wa Kigali wayiherezaga miliyoni 150 ngo nawe urashaka kuba wakubaka zikaba miliyoni 300 muzikaba miliyoni 800. Noneho ekipe ya Kiyovu Sport ngikaza kubona abandi baterankunga ba miliyoni 200 ikaba miliyari. Ayo ma ekipe bashaka kugira ajya atangirana umwaka miliyari ndetse na APR kongerwa ingengo y'imari na Police Football Club ngaba ma ekipe akomeye. Ngo na Rayon Sport rero irimo ni mwuwo mujyo. Niyo mpamvu ngo Rwandeya ngo nta gihindutse biracyari mu biganiro kwizi ntabwo biremezwa na makuru ari kuvugwa ku mihanda. Ntabwo ndi hano ngo mbikonfirme kuko abampaye amakuru bambwiye ko biracyari mu biganiro ariko ibiganiro n'isaha n'isaha bishobora kuzemezwa tukabona Rayon Sports isa nkaho ari nshya ngo tukazabona Rayon Sports ivuguruye mu buryo bukomeye cyane. Ngo bimeze bite rero Rwandeya ngirashaka kuzajya iha Rayon Sports miliyoni 600 ku mwaka. Ushobora kumva ari amafaranga menshi cyane ariko kuri societe nka Rwandeya ni nka gatonyanga mu nyanja. Ni nka gatonyanga mu nyanja. Ukibaza ngo Rwandeya iragera ahereza Rayon Sports miliyoni 600 noneho Rayon Sports iyikorera iki gihwanye na miliyoni 600. Reka ngusobanure iki kintu. Rwanda yakuza kwamamaza muri Rayon Sports ntabwo ari ukugira ngo Rayon Sports yamamaze Rwandeya noneho Rwandeya igaruze. Ahubwo kuko Rwandeya yinjiza amafaranga menshi cyane aturutse mu bintu byinshi bigiye bitandukanye. Kuko Rwandeya ni ikigo gikomeye nayo ubwayo iri branding. Igomba kugira uruhare mu iterambere ry'igihugu muri rusange ndetse no mu iterambere ry'abanyarwanda. Niyo mpamvu bagomba kwinvestinga amafaranga mu bikorwa bimwe na bimwe bigiye bitandukanye haba ibya Sport haba no mu zindi sekiteri zigiye zitandukanye. Ni muri urwo rwego rero bagomba kuzana amafaranga muri ekipe ya Rayon Sports gusa Rayon Sports nayo igahita ijya mu bamamaza Rwandeya. Ariko Rayon Sports mu kwamamaza Rwandeya ntabwo kugira ngo Rwandeya igaruze miliyoni 600 nabisobanuye neza. Igihari izindi nyungu kuri Rayon Sports ubwo izaba yinjiye mu mikoranire na Rwandeya
nyuma y'izo miliyoni 600 bivugwa ko izahabwa. Ikindi kizayorohera muri ya mikino nyafrika iba yasohotse ntabwo izagigorwa n'ibintu by'amatiki. Rwanda iragibanyarukana mu kanya nkako guhumbya Rwandia Fried Dream of Africa. Igiye kwinjira muri Rayon Sport yinjiranemo amafaranga menshi cyane. Nimba uzi imibare, Rwanda rwa Sport niruza na miliyoni 600, Rwanda ikaza na miliyoni 600, miliyari imwe na miliyoni 200. Hari kompani yitwa Cho Life. Muziko byavugwaga ko ishobora gutanga hagati ya miliyoni 300 ndetse na 400 mu gihe kingana n'imyaka 3 Rayon Sport yamamariza. Nimba uzi imibare imaze kuba miliyari imwe n'ibihumbi 300 ku mwaka. Hari Canary Cruise ishyiramo amafaranga. Hari Kwesa Collection ishyiramo amafaranga. Ariyo F&I ishyiramo amafaranga. RJR Security ni company icunga umutekano y'abacunga umutekano reka nyimenshuninge nta kibazo. Kuko ikintu umuterankunga wose wa Rayon Sport nyine aravuga. Byanavuzwe ko ari iya Uwayezu Jean Fidel nayo irimo baterankunga ba Rayon Sport. Nimba uzi imibare imaze kuvuga baterankunga bangahe ni benshi cyane. Ugahita ugerekaho n'akarere ka Nyanza. Ni amafaranga uteranya ugasanga ashobora kuzarenga miliyari imwe na miliyoni 600. Rayon Sport yagihabwa mu gihe kingana n'umwaka. Ngaho fata mu gihe kingana n'imyaka 4 Uwayezu Jean Fidel azaba muri Rayon Sport kandi tuzi neza ko hari n'abandi baterankunga benshi bashobora kuzajya baza muri ekipa Sport buri mwaka buri mwaka. Mu myaka 4 Rayon Sport zifite ingengo y'imari ya miliyoni plito ya miliyoni 6 z'idolari arengaho gato miliyari 6 z'amafaranga y'u Rwanda ingengo y'imari ya Rayon Sport mu gihe kingana n'imyaka 4. Ubwo ntitubariyemo ntago tubariyemo amafaranga yinjira ku kibuga gate collection mu mikino Rayon Sport iba yakiye. Ubwo nanone kandi ntidushyizemo amafaranga azava ku ruhande mu fan club, ntidushyizemo amafaranga ashobora kuzava muri za transferi mu bakinnyi Rayon Sport izaba yaragurishije kuko nanone ntabwo izagura abakinnyi yongi buri kuba yagurisha. Ni muwa mujyo rero ekipe ya Rayon Sport ifite abakinnyi benshi cyane bajya kuri 16 bazasoza amasezerano biruko soza 2023 biruko soza 2024 2025 itangira tuzabona Rayon Sport isa nka hariya. Mwa bakinnyi 16 bashobora no kuzarenga bazabasoje amasezerano muri ekipe ya Rayon Sport. Amakuru agira kuri Verite TV biravuga ko rwose mwabo bakinnyi 16 abakinnyi bashobora kuzongererwa amasezerano nto bazarenga 6. Hariho n'abavuga bati nta hari n'igihe 6 ngo batazagirayo, gusa ibyo biri mu biganza bya by'ubuyobozi bwa Rayon Sport. Reka tubihanga amaso twitura no kugira tubatangariza ibihari. Biravuga ko ngo Rayon Sport ngo ishobora kuzakura zimwe muri rekrutoma ngo zitigeze zikorwa kuva Rayon Sport yabaho. Kuguru umukinnyi wa miliyoni 100 ni ikintu kizaba kiremereye cyane muri ekipe ya Rayon Sport. Ubwo izi duru zose zizaba ziciyemo, gusa makuru hari ntabwo ibiganiro biraba confirmed na Rwandeye, ariko isaha n'isaha biraza gukunda. Ndakwibutsa indi kampani imwe yigeze kuvugwa muri ekipe ya Rayon Sport ikora ibintu bya tourism, nayo hari amakuru rwose ndiho ndegeranya mu nkuru ziri buze kugenda zikurikira. Ndaza kuba mbibatangariza mbabwira mu bimeze bite, ese amakuru yo agezwe kuri iyi kampani bimeze bite. So iyi ni Verite TV mukomeje kubana umunsi ku wundi, ni amakuru yo muri Gikundiro tugira tubagezaho ngo bimeze bite. Gusa ni Rayon Sport rwose ngo izaza ari ekipe iryana. Uwayezu Jean Fidel arimo arumaka ikintu gikomeye cyane muri ekipe ya Rayon Sport. Burya iyo ushaka kubaka ibitinda cyangwa se ibirama utinda mu kubaka, iyo ushaka kubaka nyine bitazatinda wihuta mu kubaka ariko ntibirambe,
rero wari kubaka ikintu nkuko yabivuze ntabwo ngari kubaka Rayon Sport ya none aho kari kubaka Rayon Sport y'abana y'abana nyine y'abana babo bari kugiye nyine y'abana bari kuvuka buno ntabwo bari kubaka Rayon Sport ya none bari kubaka Rayon Sport ya hazaza kuri iyi nshuro ibintu ari arubaka bigeze kuri finissage bagiye gusakara ubundi banogereze batera marangi ubundi ibintu bigende neza abakunzi bari sport bari mwihebye ati champion na champion ngo tuzayitwara ryari mushobora kuba mugiye kuyitwara ubundi mukibagirwa ko harandi ma equipe muhatani igikombe cya champion gusa bizagorana cyane ubwo Kiyovu Sport izaba yabonye miliyari Police Football Club yongera ubushobozi na APR muzimeze ngo cyongerewemo amafaranga ndetse na AS Kigali ayo ma equipe yo mukara nazo bari amakipe akomeye ariko Rayon Sport by'umwihariko izaziryana izaziryana tureka dukomeze tubihanga amaso turakomeza kugira tu updatinga tubabwira ngo bimeze bitye tubageze updates zigiye zitandukanye reka dusoreza aha ngaha mukomeze mugira ibihe byiza.